Wanayabaye abafite imyaka 4 barwaye bwaki. Umwana w'imyaka 4 arwara bwaki, uvugisha ukuri nka nk'umuntu w'umugabo. Oya nese wowe nka nyina wamumariraga iki bundi? Wansize ngo uvuga ko ndi indaya. Reba hano bageze. Nyina urabona we. Vugisha ukuri nka nk'umuntu w'umugabo. Kandi kubona babarumvira hano. Mbabarira we. Mbabarira naratabaraga nka hano. Reka nkwereke. Buretse gato nkwereke. Mbabarira wa mugore. None so ntabwo bishoboka. Mukubita intoki. Nawe nivuye ngo mbabarira wa mugabo. Mbabarira. Mbabarira utamukubita. Mbabarira wa mugabo, mbabarira rwose. Mbabarira sijya kubona amaso yanjye. Niyo waje. Sijya kubona amaso yanjye, mbabarira rwose. Oya ntabwo. Rwose mbabarira ukagenza kwica ibibari. None se nuko muhora mwabagabo. Mbabarira usime rwose, mbabarira. Mbabarire ntuze gukubita. We musabye imbabazi pe. Umugore nuko ahora n'umusazi. Ibisida, ibivirusi, ibiki byose rwose mbabarira. Wabibonye hehe urapima uri muganga? Wose sinshaka kubona imbere yanjye rwose mbabarira. Nawe ukubita n'abanyamakuru bareba kandi n'iki twapfa. Utaza gukubita. Oya nkubita. Oya nzakwica. Nawe urabibona wa mugabo. Nawe urabibona. Ndi kubibona. Uravuga ngo mwazashoboka. Unyica mbabarira rwose. Unyica gereza ngakwica gereza. Mbabarira rwose nk'uko. Oya ntago. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingwana. Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye. Mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Musuzi kandi wifurize ibihe byiza wowe wakoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV. Nawe utarayikora ndizera ko ugiye kuyikora kugira ngo tujye tubana 5 kuri 5. Ni Manzi Imana, Manzi mwiza, Manzi Saduna. Ndagusuje wowe uri muri Australia, Canada, America, Aziya, ubwo nawe n'umugabane ndetse n'umugabane wose wa Afurika. Ndizera ko umeze neza cyane, kandi nawe utameze neza uyu munsi ushobora kuba utameze neza ariko ejo ukamera neza neza neza. Kuri kamera za Manzi na Innocent TV muri kwabona umusore niko nabyita n'umumeri, ariko bahanye intera ndende. Ushobora kwibaza uti ni mpamvu ki bahanye intera ndende, barapfa iki, bimeze bite? Kugira ngo mbashe kuba nabicazanya gutya ntago ari ibintu byari byoroshye. N'abantu bari gushwana bya hato na hato, sinzi ngo barapfa iki. Uraho neza mugabo? Yego. Komera. Amakuru ni meza. Ariko ntago ari meza cyane urebye. N'ubu ngubu ndabona uracyafite umujinya. Sinzi impamvu, sinzi ngo uyu mujinya uraza gushira. Umujinya ntago uri bupfe gushira kuko mfite ikibazo gikomeye cyane. Uraza kukitubwira. Uraho shyiraho mikoro. Ndaho. Umeze ute? Meze neza. Mwese ndi kubona mwigiza abantu baseriye, niba ari imirwano mwari murimo, niba ari iki. Ndagira ngo nk'abantu mwe mudukurikiye, aba bavandimwe nabasanze hafi n'iwabo bafite imirwano ikomeye, bari kurwana bya hato na hato. Wabaza umwe undi akakubwira ati mbese ibintu birebire cyane. Kugira ngo rero banyemerere twicarane na hano tuganire, ducoce amagambo, turase mbese dusase inzobe. N'ibintu bitari byoroshye. Muri make umwe ari gupfa n'undi, ngo umwe yaramutaye, undi ngo amusigira abana, ngo abana babarwara biki. So muraza kwivugira gahunda. Wowe tubwire uko bimeze. Ukuntu byagenze, uyu mugabo yananyaye abana babiri b'imanga, babuze amata, igikoma ntacyo, bwakera abajengereje. Haciye igihe kirekire ntatamubona. Nagiye kubona mbona arabungutse aragarutse. Yego. N'abase wa mugabo usigaye ubaye ko abana bandwaranye bwake, igikoma, amata yarabuze. Umugabo ati cwe. Ndategereza ndicara ngo numve ko ikintu yambwira ndaheba. Ubwo abana ndi gushakisha ko nabona amata, igikoma ngo ndebe ko bakiri iyo bwake. Mu buryo bwawe. Mu buryo bwanjye. Ubwo nyine naricaye nabatika nicaye negereze wenda hajya abanyamakuru bazaza gutara amakuru mu mudugudu nkabashyikizaho ikibazo cyanjye. Yego yego. Nabati reka mpamagare abanyamakuru nibemeza ko usubira mu rugo cyangwa nkwirukana nzakwakira. Yego yego yego. Ubwo nyine nategereje ko abanyamakuru baza. Ubu ngubu nyine nanjye ndabategereje ngo ndebe ko banyemurira ikibazo. Bo ntabwo rero ari ibintu biba byoroshye muvandimwe, kubera ko ntabwo mbese mwokagira Imana ibintu bibaho burya, ariko bikagira n'iherezo, kuko niko nabyita ko ariko zubakwa. Icyo kibazo mukimaranye nk'igihe kingana gute? Ikibazo tukimaranye nk'imyaka 2 n'igice. Dushwana. Abo bana bafite nk'imyaka ingahe? Abana bafite imyaka 4 kandi umwana w'imyaka 4 nawe akaba yarwara bwaki. Yego. Birumvikana. None wowe wamutaye ute? Wataye umugore kubera iki? Ese kuki wahisemo guta umugore? Tubari utubwire. Byari ikibazo kuko nanjye kumuta ntago napfuye kumuta gutyo gusa. Uyu mugore yancaga inyuma. Nibyo se kandi? Akigira mu kabari kandi nabizi umugore nta mugore wagiye mu kabari. Nanjye rero mbibonye gutyo mbona ntago twashobokana. Ndeba ahantu mba nigiriye nyine, niyo mpamvu maze igihe nkaba mvuze ngo reka mbe nagaruka ndebe n'abana banjye, ariko ntago ari kubyumva. Ubu rero ni ikibazo. None se wenda tutagiye mu bintu byinshi, kubera iki udashaka ko agaruka mu rugo umufatanye kuri abo bana? Niba yaragutaye akaba abungutse ku mugani, kuki udashaka ko agaruka mu rugo ngo murerane? Njye umugabo ntago namwacya kuko nyine ahantu hose yagiye ajya indwara yazanye sida n'ibindi byose, kuko nyine ntabwo nshobora kumwakira, ntabwo nabanza ikintu anzaniye. Yego. Ese bambe none se wowe iyo myaka 2 nari imyaka 2 wamutaye, wari uzi ko abayeho ate? Wari uzi ko bimeze bite? Aka kanya ugize gutyo uburaje uje mu bintu nabyo bwo by'amaherere bidasobanutse, ugiye kwikubita mu nzu. Urumva urugo wataye icyo gihe ariko uza ukarusanga rumeze gutyo. N'ubundi se n'icyo gihe nari mpari n'ubundi ntago yabaga ari no mu rugo, aho kumuhamubona byari tombora n'abana babaga bameze nabi. Niyo mpamvu nabuze ataho kugira ngo nzarinde mwice cyangwa se abe yamfungisha, reka mbe mwihoreye mbe ngiye wenda ntasasanga yaracururutse. Urumva ko ntago napfuye kumuta gusa, ni umuntu udashobotse mbehe no kugarukana impuhwe z'abana. Ese umuntu muzabana ntumubonere igihe umushakiye akaguca inyuma uko yiboneye, urumva abashobotse? Ubu ngubu rwose ni ikibazo gikomeye. No kugira ngo ube wagaruka n'impuhwe z'abana. Impuhwe z'abana naho muri iyo myaka 2 wagiye nta wundi mugore wigeze ushaka, ubahe mbese bimeze gute? Ndi guhiga ariko umugore ntago n'uwa mbere yaba yakunaniye se ukashaka n'uwa kabiri. Kubera iki? Niyo mpamvu navuze ngo nageze aho ndatekereza navuga ati kanze nirerera abana nyine nta kundi. Uramubabarira se musubirane madame bimeze bite? Njye umugabo ntago namubabarira. Nose ko wasize ndi indaya, ubu ngubu wenda narabiretse, ubizi gute ko wasize abana barwaye bwaki kare abantu bageze, uzi niba buraye naraburetse cyangwa ikiburimo? Ntago mbizi kuko n'ubundi sinzi ko wapfa kubizi. Yavuze ngo impuhwe, yavuze ngo njyewe rero ni ukuri ikintu kiri gutuma nkomeza kuba nanjye ubwanjye ntazi agacundimo. Mwebwe story yanyu yatangiye kuba ku buryo uvuga ko umugore wawe aguca inyuma, yaba yigize inda pari kwanga no kuguha imbabazi, byatangiye ryari? Yaciye igihe kinini kuko urumva nyine nagiye kwanzura kuva mu rugo mbona birenze. Komeza kwihangana ndihangana bigeze aho biranga. Urumva rero naje gufata uwo mwanzuro kuko twaranwashwanaga, yankorera amakosa ntamuha n'amafaranga agiye guhaha akayanywera, ugasanga ndamukubise tugahora. Yanywaga amayoga. Harya mwapfuye kuguca inyuma, kujya mu bubari gute? Waguye n'iki kuguca inyuma? Wenge nabye mpabwa n'amakuru nza no kubimenya neza, niyo mpamvu navuze ati ni ikibazo gikomeye cyane. Uyu mugore sinzi n'ikintu gitumye ngaruka n'uwo aba bana. Ubwo nkubwire wa mugabo sinshaka no kukwakira, umva muri bajyana bikora n'ikintu wari kumfasha. Ubwo nkubwire oya mutamenya abana babiri barwaye bwacyo, umva nta kintu ushaka kumvikana wa mugabo, umva nkubwire sinshaka no kubona mu maso yanjye ubu ngubu tuvugana. Mana ishobora byose, mbabara umvibe rwose. Ese murongeye oya nkubona ko nkubona imbere yanjye, nawe nimva yawe kuburyo kugira ngo nkubone imbere yanjye, nawe nimva yawe rwose. Mbabarira wa mugabo, mbabarira. Mbabarira utamukubita, mbabarira wa mugabo, mbabarira rwose, mbabarira sinshaka kubona amaso yanjye. Niyo waje sinshaka kubona amaso yanjye, mbabarira rwose. Oya nta rwose mbabarira ukagenda kwica ibibari. None se nuko muhora mwabagabo nzakwica ibibari. Mbabarira umvime rwose, mbabarira mbabarire ntuze gukubita we utaza kumvangira. Musabye imbabazi pe. Umugore nuko ahora ni umusazi, ibisida, ibivirusi, ibiki byose rwose mbabarira. Wabibonye hehe? Urapima uri muganga? Sinshaka kubona imbere yanjye rwose, mbabarira. Nawe ukubita n'abanyamakuru bareba kandi n'iki utaza gukubita. Oya nkubita oya nzakwica. Nawe urabibona wa mugabo, nawe urabibona, ndi kubibona. Ubu uravuga ngo mwazashoboka. Mbabarira rwose, unyica ijyagereza, ndakwica mbabarira rwose nk'uko twabanye. Oya ntago bishoboka. Ubuse uyu kandi uyu mugore musabye imbabazi rwose, mbabarira umva imbere. Ntago bishoboka, ngomba kuza mu rugo rwanjye nkarera abana banjye. Kukubona amaso yanjye rwose, ngomba kuza nkarera abana banjye. Uru rugo ndarutahamo byanze bikunze. Ntabwo uri butahemo. Wanaye abafite imyaka 4 barwaye bwacyo. Umwana w'imyaka 4 arwara bwacyo, uvugisha ukuri nka nk'umuntu. Oya nese wowe nka nyina wamumariraga iki bundi? Wansize ngo uvuga ko ndi indaya. Reba hano bageze. Nyina urabona we. Vugisha ukuri nk'umuntu w'umugabo. Kandi kubona babarumvira hano mbabarira we, mbabarira naratabara ganga. Urabibona ubu nturi kubyibona. Mbabarira uve hano. Ubu nimukubita mu kanya arahuruza. Wabibonye? None se wamuzira negere n'umva. Njye nkwica ubibone. None se reka nkwereke. Buretse gato nkwereke. Mbabarira wa mugore. None se ntabwo bishoboka. Mukubita intosho. Sinshaka kukubabarira. Ubu wasanga ibikenewe. Wagahinda waneye. Byakora kuko wapfuka basinkubone. Umva nyine nkubwire. Erega mwokagira Imana mwe. Urumva ibintu kurwana gutya, guharira gutya ntacyo byabagezaho. Ni ukuri kw'Imana. Gise mushaka mu rugo rwanjye. None se ubwo abana banyu, ubwo abana banyu bababona muri kurwana gutya muhari, bo barabafata. Oya mugabo si mushaka n'undi yarabananye ndabarera. Abananye bafite imyaka 4, bafite imyaka 8. Uzamfashije iki muri byose ko? Ushaka kugaruka mu rugo. Uwe nese uru rugo n'urwanjye ninjye warwiyubakiye, ndi umuntu w'umugabo nta kugira ngo umugore anyirukane. Ntabwo rukiri urwo rwabaye narabitekereje nsanga ntabwo bishoboka. Ntabwo rukiri urwo rwabaye urwanjye. Ngo kanze njye mu bana banjye. Nashaka ubwo buraye njya no kubukorera. Oya ntabwo wa mugabo basi mbabarira ugende umuhama. Ugiye bamena ibikoresho. Ugiye mwana babarira. Umva se garuka hano. Garuka mada. Garuka nkubwire basi. Garuka w'i Rwanda. Mbabarira umbwire. Ibi bintu urabona bizarangira bite bizahira? Urabwo simushaka. Nkaho umunyamakuru ushaka ikintu mfasha umunkuriye mu rugo. Mwamujyana muri gereza bamwica bakamuhamba rwose ambabarire. None se ibi bintu byanyu biri mu ubuyobozi burabizi? Bwararambiwe. Bwararambiwe. Umuhora mu makimbirana. Nuko nyine no kutubayeho. Nase ubona bizahereraye. Ngira ngo nyimubona mu maso yanjye. Nta muntu twese tuzagira. Mwakagira Imana mwe. Hari ibintu umuntu akora ubwe akazicuza igihe cyose. Ni ukuri kw'Imana. Ubu se ntago nimugenda ubu niyagiye mu rugo nimugenda se murarwana. Simushaka mu rugo rwanjye. Nindamuka bamusanze arageze cyangwa ngengeregereza asubire havuye yakuye yazanye ibivirusi yazanye ibiki. Simushaka mu rugo rwanjye butuvugana rero. Ariko rero wakageze imbabazi. Namuwe nambabazi bose katangira kuyangana rema abana b'imyaka 4 barwaye bwaki. Abantu mwe namwe mutugire inama, mutubwire uko bimeze. Njye mbuze icyo nkora. Oya ngo Icyifuzo simushaka. cyawe rero ni nk'ikihe muri make? Njye ndifuza ko uriya mugabo basi bambara akamunkura mu maso. Mbese watsembye, ntabwo wifuza? Simushaka. Abantu mwe ntakundi, reka dukatinge. Ubwo ni uko nyine ikiganiro kigenze cy'aba bantu. Ubwo agiye gusubirayo, bibi intambara, bibi ibibazo, ariko nta kundi, barabyitwaramo kigabo nk'abantu bakuru. Reka mbashimire cyane, Imana ibahe umugisha.